Twa tujye kwehera i Doha muri Qatar aho Madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame yitabiriye inama mpuzamahanga ku guhanga ibishya mu rwego rw'ubuzima. Ibindi byagarutsweho muri inama turabikurikira mu nkuru irambuye twateguriwe na Silvanus Karemera. Mu ijambo yagejeje ku bitabiriye iyi nama, Madamu Jeannette Kagame yabwiye abayitabiriye ko nta cyagerwaho mu gihe isi yari idafite amahoro mu mpande zitandukanye, yaba mu bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere, uburumbuke, kurwanya ubukene, ubuzima bwiza bw'umubyeyi n'umwana, ndetse n'iterambere ry'umuntu ku giti cye muri rusange. Yavuze ko intego z'iterambere rirambye nk'uko zemejwe mu mwaka 2015 n'umuryango w'abibumbye zisaba abatuye isi gukorera hamwe barwanya ubukene, barinda mu bihugu batuyeho. Mu mwaka 2030 abaturage bazaba bafite amahoro n'uburumbuke ku isi. Atanga urugero ku Rwanda, yavuze ko nk'igihugu cyanyuze muri Jenoside yakorewe Abatutsi ruzi neza agaciro k'amahoro, kandi ko kugeza ubu amahoro atari ikintu kigibwaho impaka. Madamu Jeannette Kagame yashimangiye ko ibi ari byo bishingirwaho cyane igihe cyose hatekerezwa ishusho rusange n'ishyirwa mu bikorwa ry'intego z'iterambere rirambye, hibandwa cyane ku mibereho y'ubuzima bwiza bw'umubyeyi n'umwana. Izi ntego zose buri imwe irigenga. Madamu Jeannette Kagame yabwiye abitabiriye inama ko ashingiye ku biganiro bikomeje muri iyi nama hari urugendo runini rumaze guterwa muri uyu mujyo, ariko kandi bigasaba ko abantu bahora bari maso mu rwego rwo kugera ku ntego zifuzwa arizo mahoro arambye ndetse n'uburumbuke, ariko hatirengagizwa akazi gasigaye ngo ajye guha intego zifuzwa. Madamu Jeannette Kagame yagize ati: "Icyo ni igitekerezo shingiro cy'umuryango wanjye wa Imbuto Foundation ku bijyanye n'iterambere rirambye. Ibi kandi bigashimangirwa n'ikigega twashinze kigamije guteza imbere ingamba zacu mu nzego zitandukanye." Yavuze ko yishimiye gusangira n'abitabiriye inama ubunararibonye hagendewe ku byagezweho, ariko kandi bishingiye ku mbaraga n'amajoro baraye bagira ngo bagere ku musaruro wifuzwa.